Nzagukunda nk'uwo nonse, nza kubaha nk'itegeko, nzamenya ko gushakwa ari byiza, bizaba bitewe nawe. Ng'icyama uwo mwana. Indirimbo se ni kandi? Ni akarimbo ka kera, ni karahanyuze ya kera. Ahandi bajya bavuga ngo ninde undirije umwana yogacaracara, urayiza? Uyu gacana injishi akenyegeza ibisabo. Dushobora ko wishimye mbese, chérie? Wabaye iki ngo mbwira numvise? Chéri, ndahangayitse. None wabaye iki? Icyo ndi kwibaza ni iki? Urumva kuva twaza aha ngaha, urabizi ko nyine nta gihe kinini tuhamaze. Hey guys, mumeze gute? Mumeze bo? Nanjye meze neza, na Shalom nawe ameze neza nubwo tutari kumwe. So guys rero, abakunzi ba filime Being a Woman, ndabasuje cyane, turabakunda njyewe na team yanjye twese. So guys rero, ndakubabwira ko twabonye message zanyu muri kutubwira ngo tujye tuyibaha inshuro nyinshi, I mean buri munsi. So rero turimo kubyigaho kugira ngo tujye tubibaha buri munsi buri munsi. Ntabwo bizatinda, tuzatangira kubibaha buri munsi buri munsi mu minsi iri imbere. So ubu ngubu tugiye kujya tuyibaha nyine nka kabiri mu cyumweru. So rero guys, mukomeze mukore subscribe, mukore share n'inshuti zanyu, mukore mwandike comment zose kuko turazisoma, ibyo twahindura, ibyo twakongeramo, ibintu byose. Kandi ndabakunda cyane, bye.